Kuva tukigera hano, ninkira nzagukiza, kuko dusangiye ugupfa no gukira. Utinze kwagwamo gusa, aho uzandeba nirihumye. None se ko numva ibihakana, twese ntituri abanyabyago kandi tukabura urungano n'urubyiruko? Twese se muvandimwe, ntitwabuze amashuri kandi tutarabaswa? Nibe nawe barakureba, jye nihebye. Ariko reka twe kwiheba kandi tukiri bato. Bana ba mama, ndumva amagambo yanyu nkumva nanjye nshaka kurira, kandi nibeshye ngo mfite aho nkora. Uradukina ku mbyimba nyine. Cyakora kuza i Kigali ni nko guhungira ubwayi mu kigunda. Magorwa rero, ntiriwe mvuga menshi, uje kugwiza umubare w'ibisambo. Kubera iki? Uje kwicana no guca amashu, icumbi ryawe riri mu mateme. Ah, humura rero, sinshaka kuba igisambo, mfite amaboko, sinabura akazi. Naho we madamazera, uje uri inyama y'ibisiga. Oya, wishaka kuntuka. Niwisiga akaza umva turuka rushabera izo bidahanda, ufite ipantaro ikwegereye kandi ugendera ku bugenge, uzaba wabaye ikigenge, uri ikirumbo usebya abari b'i Rwanda, uri indaya indaramazenga. Ibyo mbigukuriyeho, ntabwo nzaba indaya. Ndakeka ko nimbura akazi ntazabura n'umusore mwiza uzanyijyanira. Tanyijyanira. Uwo musore mwiza ni nkumeza ate? None se ko abakobwa turi banteze uzaza, namenya uzanyitwarira ari uwuhe? Nuko rero nyine se kubizi. Cyakora kuko nize guteka neza, nkaba nzi no gutera ipasi, ndabona uwize muri université tw'abana. Arererere, ukajya kumubera umuyayi, umuwo yese cyangwa igiki? Kumubera umugore, uretse nyine ko yafafarika urufaransa ntitwumvikane neza. Kubizi se. Ariko nanjye nziho gake, aka bonjour chéri ntikananira. Erega amaboko atareshya ntaramukanya. Cyakora undi twabana ni umuntu ufite imodoka, nk'umucuruzi. Ukaba nka mukashuni. Umufonkisiyoneri ukora muri finance, ndetse n'umusirikare, ariko uyu ufite inyenyeri nawe ntabwo ari mubi. Ibyago byawe rero madamazera, ni uko muri abo bose umaze kuvuga nta n'umwe ushobora kubona ugutunga binyuze mu mategeko. Kubera iki? Naho guhura n'abaje kukuraza cyangwa ujya kubaraza, ibyo si ibya kera, ndetse no muri ijoro wabona bikubayeho. Niba wanabitekereza kubyivanemo. Kuko uteye amabengeza kandi ukaba uri mushyashya muri Kigali. Nizeye ko ibyo uvuga ari ukugira ngo udutere ubwoba. Ese Mbatera ubundi ubwoba. wowe wagiye kuducumbikira ukanadufasha gushaka akazi, ko twazaguhemba? Yego disi we rwose. Hari nawe watwirengagiza kandi tukuzi. Kubacumbikira sinari mbyanze. Hanyuma se? Ariko simbishobora kuko mfite igitanda kimwe mu nzu y'icyumba kimwe. Ntacyo bitwaye se? Sinshaka kubabona mukumbagara ku isima nk'ibisimba, kuko nta n'umusambi nigirira. Ntawe tukwaka. Iyo nzu kandi iri mu rupangu rwa Yusufu, uwo mugabo akaba yanga abapangayi bamuzanira abasore n'inkumi mu kigo badafite uburenganzira bwo gutura muri komini y'umujyi. Umugabo ameze atera. Nuko bimeze. Reka noneho turagowe. Ariko se ko umukobwa wa madamu mwakundana gukiga muri kaminuza ari iwacu, ntiwajya kuducumbikira ukava ko turi baramawe baje kugusura? Mwabara mubanjye mute? Nta mugore ngira. Tukafite fiancée. Yego, nkunda umwari madukomoka iri iwanyu, ariko ibyo si byaba urwitwazo ngo bitume njya mu makosa ngo ndacumbikira abatagira ibyangombwa byose. Mbese ubundi ko wavuze ngo ufite igitanda kimwe, ngo ntabona aho turaza, ko nabonaga inshuti yawe itarasibaga inda, ubwo yirazagaye? Ibyo se birakora? Aho mwagutari ngo urukwavu rwisasira batanu, rwose waducumbikiye. Ariko nawe urashaka kumuvugisha n'akari murore kugira ngo yivemo nk'inopfu. Aho uramunshubirije rwose, ndetse ntabwo nawe uciye akenge. Ndajya no kukwakira icumbi muri home ku bakobwa dukorana babayo. Urakoze cyane Naho rwose. Magorwa yirwaneho n'umugabo. None se Magorwa, ko numva uhigima, uragira ngo nigirende? Magorwa we, ari ikibasumba nyampinga, ari nawe uzanywe no kwinjira idini y'ibisambo, ukwiye kwitabwaho n'indi. Twese dukurikije ubutabera dukwiye kwitabwaho. None twese ntituri abantu? Kandi simbona naho uhera unyita igisambo. Yego, twese turi abantu, ariko siko tureshya twese. N'Imana ntiyabishatse, kuko ibaza imitima yacu ntiyayiringanije. Bizi ute se? Ntabwo ushobora kwihanganira kubona mushiki wanjye imbwa zimushiha nkaho nta bahungu b'umutima tuba i Kigali ngo tube twamurwanaho. Izo mpuhera. Ndetse reka mujyane inzira z'ikigendwa bene wanyu bataramunigana mu Kiyovu, dore ko bene ngango bateye inkeke muri iki gihe. Bye bye, mwene wacu. Twigenderera ati ikibazo. Ahari wenda nudapfa none tuzabonana. Ndi mwene wanyu duhuriye, wa mukobwa we. Nabaye mwene wanyu, ntiwakwemeye tugapfa rumwe nk'uko duhuje ibibazo by'ubuzima? Mwene data, aho gupfa none wapfa ejo, kandi kuba twahuriye kwa Shuni none hasi ibyo byatugize inshuti nk'aho twigiye mu ishuri rimwe. Mwigendere. Reka umushenzi, buriya yabaye ikihebe byarangiye, ntazi ko ari burare muri kasha akarya amakofi akikuza ikiboko. Noneho haragatoye we.